Iyi ni inkuru nziza ikomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Inkuru iri iravugwa kakanya, inkuru itugezeho muri aka kanya ni ibiganiro byariho uyu munsi. Ni inkuru ku muhanzi The Ben, ni inkuru nziza cyane ku bafana b'umuhanzi The Ben, ikaba inkuru nziza kuri The Ben, ikaba inkuru nziza ku muryango, ndetse ikaba inkuru nziza kuri Big Fam, kuri Big Fam yose y'umuhanzi Tiger The Ben, ndetse bikaza kuba byiza cyane no ku muziki wa Bruce Melody kuko hari aho ugiye kuva n'aho ugiye kugera. Ibi bintu ni ukwiyunga kwabayeho hagati ya The Ben ndetse n'uwitwa Coach Gael. Ngira ngo murabizi ko hari hamaze iminsi hari hamatiku, amatiku yari amaze imyaka myinshi by the way. Aya matiku yaramaze igihe kitari gito. Uwitwa The Ben na Coach Gael badacana waka, aho umwanyuze undahanyuze umuriro, aho umwanyuze undahanyuze umuriro. Gusa uyu munsi nibwo bice nk'abantu babagabo. Gusa mbere yuko bicera uyu munsi, uwitwa Element ubwaheruka muri Kenya, ngira ngo mwabonye agafoto ari kumwe n'umukire bita Jimmy Muyumba. Uyu mukire ubusanzwe asanzwe ari inshuti n'uwitwa The Ben. Ngira ngo murabizi ko ari mu batanze n'amafaranga menshi mu bukwe bwa The Ben. So rero Element ubwo yari ari muri Kenya bari kwiga ku kibazo cy'uburyo bagomba kugira gute ku ngabo abagabo. So uyu munsi rero nibwo bicaye basasa inzobe, buri wese avuga ikimuri ku mutima, ikimuri ku mutima, then birangiye bagira gute barihuza. So ibi rero byabaye habayeho amasezerano hagati y'aba bantu. Aka kanya kugira ngo uwumve ibintu byose ngiye kukubwira, ndagusaba gukanda subscribe maze nkuramburire igitabo, tugende duhindura page 1, page 2, page 3, page 4, page 5, maze babwire ibyavuzwe muri aya masezerano, ibyemejwe kuri The Ben ku ruhande rwe, ibyemejwe kuri Coach Gael, ndetse n'ibigiye gukurikiraho. Ngewe nitwa Rema, muri kubana muri iki kiganiro. Actually reka twikomereze n'inkuru yacu. Umuhanzi The Ben nyuma yuko bamaje kuzuza amasezerano, nyuma yuko bamaje kugira gute bamaje kwiyunga n'uyu mukire Coach Gael, ngira ngo murabizi ko Coach Gael yari yanze ko indirimbo siko sisohoka. Ariko hari byinshi biriho biravugwa ko The Ben ari umutwe arimo arakina Coach Gael, ari umutwe arimo arakina aba bagabo kugira ngo iriya ndirimbo siko sisohoke. Kuko ngira ngo murabizi neza ko iriya ndirimbo ntago yagombaga gusohoka kubera amategeko ya Coach Gael omanajinga Element, kandi Element yagombaga kuba ari kubarizwa muri iyi ndirimbo sikosa. So rero babonye kuyisohora hari haya matiku bitari gukunda, babonye ari ibintu bitari gukunda, baravuga ati reka babanze biyunga. Ariko igikorwa cyo kwiyunga cyari kimaze iminsi kigira gute kirwaho, bari bamaze iminsi bakigaho bareba uburyo kibagomba kugira gute, uburyo kibagomba kwiyunga. Kuri uyu munsi rero nibwo basase bicaye hasi basase inzobe maze bariyunga. Ku muhanzi The Ben ku ruhande rwe hagizwe habonetse ibyemezwa ku ruhande rwe. The Ben agomba gukorera umuziki muri 155 AM, iyi ni lebo ya Coach Gael. The Ben yemere gukorera umuziki wari wo wose muri iyi lebo, ariko agafatwa nka special, akabaho icyo bita special treatment. Ni ukuvuga ngo uyu muhanzi The Ben agomba kuba afashwe bitandukanye n'uko abandi bafatwa, cyo bita special treatment. Nyuma y'ibyo ngibyo, uwitwa Coach Gael nawe yemererwa ko agomba kugirana imikoranire n'uwitwa The Ben. Aya ni amakuru ndimo ndabihera, ibi ni ibyavuye mu nama yabaye hagati y'aba bagabo. So rero ibi babikoze nyuma yuko twari tutagiye kumva amatiku y'uwitwa Yego ibiki, twabonye ko na Minisitiri w'Umuco na Siporo yagize ikintu avuga ku makimbirane ariho muri showbiz nyarwanda, agaragaza ko yabonaga akari gususurutsa none bikaba bimaje kurengera. Ibi rero byabaye bari mu iyi nama yo kugira gute, yo kugira ngo The Ben na Coach Gael bahure maze ubundi rero bakemure amakimbirane bafitanye. Uyu muhanzi The Ben ndetse na Coach Gael
byanzuwe ko bagomba kubanza bakigarurira imitima y'abafana bamaje gutakaza bitewe na saga zari zimajeho iminsi bakabanza urumva bagombaga kubanza kwiyunga kwanza bamara kwiyunga uwitwa The Ben akongera agafata Coach Gael nk'umuvandimwe nk'umupapa we uwitwa Coach Gael agafata The Ben nka brother we nka petit frère then bamara gukora icyo kintu indirimbo ikabona kugira gute ikabona gusohoka so rero biteganyijwe ko iyi ndirimbo sikosa igomba gusohoka ku munsi wo kuwa gatanu nyuma yuko bamaje kugira gute bamaje kwiyunga ni indirimbo izabiri mu witwa Kevin Kade Aaron ndetse na The Ben indirimbo nziza cyane muri baza ngo habigiye kugenda bite ko uwitwa Bruce Melody uwitwa Ere bari muri rebe imwe kandi The Ben akaba yemerewe kugira gute akaba yemerewe gufatanya n'uwitwa Coach Gael akaba nemerewe gukorera indirimbo muri rebo ya Coach Gael kandi kindi akaba yahawe special treatment mu gihe Bruce Melody ntaya afite muri baza ngo bigiye kugenda gute murabizi kera hahozeho team AB team ya Medi ndetse na team yande na timu yande ya The Ben hahoze hibi bihanganye bibiri muri uyu muziki nyarwanda The Ben ndetse na Medi no you ni Medi ni The Ben ni Medi ni The Ben akakanya Medi yarabivuyemo yibereye muri gospel music none akakanya rero ikintu dufite no witwa Bruce Melody no witwa The Ben akakanya bamaje kunga ubumwe bamaje kunga imbaraga bagiye gufatanya kugira gute gukora so muri baza ngo rero nyuma yuko bafatanyije imbaraga hagiye kuboneka iki what we call fire ikigiye kuba hano ni umuriro ni imizigo iteye ubwoba uwitwa Coach Gael tumuziho kugira amafaranga tumuzi ibyo ngibyo ntago ari ibintu tujyaho tubaririze ibikini biki uwitwa Coach Gael afite amafaranga afite umufungo nyuma yuko yakoze ibyo bintu byose yemeye gusaba imbaze The Ben agaca bugufi na The Ben agaca bugufi then bakagira gute bakiyunga ubundi bagateza umuziki imbere usikinyarwanda ugagoma gutera imbere baba hanzi tutabonaga korabo zabo muri Nigeria twibazaga ati ese byabananije iki kugira ngo bafate abahanzi abanaba babashe kuba bakorana bigende gutya ko tubona ko hari abakire bavuga ko afite amafaranga ibikindi bikibiragenda bite so aka kanya rero korabo tugiye kubona ni Nigeria gusa nyuma y'indirimbo sikosa hateganyijwe indirimbo y'umuhanzi The Ben ndetse no witwa Diamond bagiye kongera gukora iyi ndirimbo izaba ikoze neza cyane mu buryo bw'amashusho ndetse n'amajwi binavugwa ko umuhanzi Element agomba kuzagira gute kuzagira icyo ayikoraho aka kanya rero iyi nkuru reka ariko budi nagakwiye kubiheraho ariko reka mbanze nshimira aba bagabo mbabwira ati much respect mwabikoze neza icyubahiro kabisa tugomba kukibahereza kuko ibintu mwakoze ni ibintu byiza cyane ni ibintu bifite icyo bigomba gufasha iyi audience ni ibintu bifite icyo bigomba gufasha abafana ba Bruce Melody ni ibintu bifite icyo bigomba gufasha ba The Ben ni ibintu bifite icyo bigomba gufasha umuziki nyarwanda kuko niba bumva byumvikana ko ndetse ni ibintu biri buze gufasha aba bana bari muri showbiz cyangwa se aba bari mu matiku kugira gute gucejeka kuko niba babona bakuru babo biyunze sinzi ko bo bashobora kugira gute kukomeza kuganzura urwango muri bo kandi babona bakuru babo barimo bariyunga so ibi bintu rero ribu igiye kubizamo ibintu by'aya matiku ngira ngo murabizi ko ministeri yamaje kubitangaza ribu igiye kubyinjiramo ariko aba bagabo much respect reka tubashimire cyane kandi tubabwira ati ibyo mukoze ni byiza cyane kandi twabikunze much respect nge nitwa Rema wabagezagaho ikiganiro ndabakunda cyane.